abazungu bageze mu Rwanda binjiye ubwami bahabwa ikaze. Umwami abonye abera ari bo twita abazungu yaratangaye cyane, arikanga. Nabo babonye uko akomeje kwikanga, biga amayeri yo kumushukisha amatelefone, indorerwamo, udukomo, ibintu byiza byinshi bitabaga i Rwanda. Umwami ahita amwereka u Rwanda n'abanyarwanda, arabimugabira byose. Ubwo rero umuzungu yarabonye urwaho rwo kwinjirira u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Ubwo umuzungu rero yageze i Rwanda, yahawe ikaze, yinjira muri ya miryango yari ibanye neza twabonye yakinaga abana bakagabirana bagahana abageni, atangira kubacamo amoko. Areba indeshyo yabo, apima izuru, akavuga ati we muremure uri umututsi, we mugufi w'imbaraga uri umuhutu, we mugufiya cyane uri umutwa. Yabaciyemo amoko. Bwa bumwe bwacu bwarangaga abanyarwanda, yabaciyemo amoko. U Rwanda rusigara rufite amoko atatu. Hasigara hari umunyarwanda witwa ko ari umututsi, hari umunyarwanda witwa ko ari umuhutu, hari umunyarwanda witwa ko ari umutwa. Ibyo rero byarabaye i Rwanda, haza ubwoko bw'abahutu, abatutsi n'abatwa. Umuzungu yakomeje kubyigisha hose, ntiyatinye no kugera mu bana batoya mu bigo by'amashuri. Ku ishuri abana na mwarimu, umuzungu naho yarahageze. Aho yageze ku mwarimu ati dore aba banyeshuri nabo ugomba kubigisha ko batandukanye. Hari abahutu, hari abatutsi, hari abatwa. Mu bigo by'amashuri mbere y'uko umwarimu atangira kwigisha, yabanzaga gukora ibarura. Ati abatutsi nimuhaguruke. Agakora ibarura akareba baje kwiga uko bangana. Akavuga ati abahutu muhaguruke. Byarashobokaga ko umwana yahagurukaga hose kuko atarasobanukiwe iby'amoko, akicazwa n'abakubitwa. Ntibyatinze abatutsi babasohora mu mashuri nabi babakubita, babuzwa kwiga, babuzwa uburenganzira bwabo, bakubitwa bababazwa, kuko y'amoko umukoloni yari yazanye yaramaze kwimikwa mu banyarwanda. Ubwo abahutu bakiga, ndetse no mu nzego z'ubuyobozi wasangaga ari bo bashizwe hejuru, umututsi atangira gukandamizwa. Byari bibabaje cyane aho wasangaga abana biga bonyine. Ntibyatinze rero ayo macakubiri bigisha n'abahutu arabakengera, batangiye kubyitoza. Twavuga ko bagiye biremamo amakipe arwanya umututsi, avuga ububi bw'umututsi. Interahamwe nazo zatangiye kwiga, zigishwa uko zigomba kuzakora jenoside. Umukoloni yaje ategura jenoside mu mayeri. Batangiye interahamwe kwiga uko bazica abakoloni, babaha ibikoresho ndetse banabigisha kubikoresha. Ubwo amacakubiri yari yamamajwe hose mu gihugu, kandi batangira no kubishyira mu bikorwa bigishwa ko
bagomba kwica umututsi aho ari hose. Umututsi yatangiye guhabwa izina rimutesha agaciro, batangira kubigisha ko ari inzoka. Ntibyatinze rero baza mu miryango y'abatutsi batangira kubica. 94 ku mugaragaro jenoside yarabaye yeruye, umututsi aricwa, arashinyagurirwa. Ntibanatinyaga umukobwa w'umuziranenge kumufata ku ngufu. Ababyeyi bari batwite bagiye bicwa, impinja zishwe rubi zikubitwa ku nkuta. Abana barababaye, barishwe bicwa urubozo. Ntibyatinze rero Imana irebera hose yohereza inkotanyi, iz'amarere zarahasesekaye. U Rwanda rutangira kubona umucyo. Iz'amarere zihageze zatabariye ku gihe, impinja zari zisigaye zonka, imirambo zirarerwa. Batangira gufata abakoze jenoside, batangira gufata abari baguye umusozi, batangira gutabara. Hari abo baherezaga ikiganza bati humura ntugipfuye, inkotanyi twahageze. Inkotanyi zagaruye umucyo mu Rwanda. Inkotanyi bwabaye ubuzima bw'abanyarwanda. Inkotanyi zaratabaye. Inkotanyi zakoze byinshi byiza, zihagarika ubwo bwicanyi, jenoside. Inkotanyi zarakoze cyane. Inkotanyi zihageze habaye leta y'ubumwe. Leta y'ubumwe yigishije ubumwe abanyarwanda, aho yazanye urukiko mpanabyaha gacaca. Yari ifite abayobozi hamwe bazanaga abakoze ubwicanyi bakaryozwa ibyo bakoze. Abarokotse nabo bigishijwe ikintu gikomeye cyo gutanga imbabazi. Abakoze ubwicanyi basaba imbabazi, ndetse bakerekana aho bataye imibiri kugira ngo ishyingurwe mu cyubahiro. Abakorewe ubwicanyi batanze imbabazi, bagahoberana. Byari ibintu bikomeye, ariko byarashobotse. Turakomeza gushimira cyane inkotanyi zagaruye amahoro i Rwanda. Inkotanyi zarakoze cyane. Ubu u Rwanda ruratengamaye, ruratuje, rurangwa n'amahoro, rurangwa n'umutekano usesuye. Inkotanyi zarakoze cyane. Turavuga inkotanyi cyane ko zadutabaye, zikaduha umucyo mu Rwanda, zikaduha urumuri Rwanda. Ubu u Rwanda ruratuje, ruratengamaye, ni amahoro, rurangwa n'urukundo, rurangwa n'ibyishimo. Abana ntibakira